wazimu. Mbona rwa wazimu. Hii. Nwa wazimu sebi chano ni hai hari ibintu. Ibi chise. Angambe kuro charu ndi nyenda yawe. Ni ya mama, ni ya nje. Uikumba nyishi. Arika wazimu wafata kui. Kunaguru musha wanje. Musha wanje. Ja. Ajara ya nuse kwenye fashesku. Tawa hoteli chino na hangana aso. Hotela nechi. Wawura nyishu nishu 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 ariko uyu mukaritasi katagira avanga sohoka anga aragira ngo anteze abantu ko nkubu mama hingu tano cyangwa arakubuka uko nababwira iki ngo nibambaritse mu muryango rakereka nkubaze nta bintu ubonye aho munsi y'urugo bintu mbonye bimeje uteza ahubwo se kumbonye ukika ngo batekereza nibyo mbonye ahubwo nta bintu ubonye hano munsi y'inzu se Jangan jute se. Mana yang jue? Se, ujian dulu lah minyak bahaya jurun ha, kau ujian dulu bahasi. Ubu dulu bahaya jurun ha, minyak bahaya bahasi. Ha minyak, ubu apa juga? Yes we. Masih jangan apa mot se? Gua apa mot se? Ngang mana we? Ano, ano eva hari ini, ano ano musiruga tunjuran hari ini. Gimici sekarang? Gimici? Na gure bahaya sen gure ini nubi hari. Mana yang? Oya reke rega mbonye ibintu biteye ubwoba. Ahako si byo bintu ni kigize cyahapfiriye. Cyahapfiriye. Ahubwo ushobora kuba ubihakuye. Ibiki cyakare wari wabihasize. Ibiki se mpakuye. None se ni gute nava kuri we singe hano masanga ibintu nayangiza nkabambibuze ukabumbwiye ko kandi ari wowe ucanga uri kumva ibyo bintu ngira ari. Usanga abandi bahaci. Ese ubundi ni ibiki uhabonye? Anga mpabonye ibintu hano mpabonye ibintu anga. Ibintu tari kuvuga. Waretse gomeza ungira umusazi wowe mugira umusazi se ndakugira umusazi uri kubona se hano nta akubundu nibiki mbonye ubunesha umwana cyangwa arwaye abazimu mbona arwaye abazimu ndo abazimu se bicano ni hayo hari ibintu ibiki se angambe kuro cyarundi nyenda yawe ni ya mama ni yanje uri kumva nyinshi ariko abazimu bafata kwinje imyenda imyenda nyine cyangwa wagiye mu bapfumu none wanze kubishyura bagusha abapfumu reka reka ndarengani ariko raki hano hari hari ibi ngareba inyuma yawe ngareba inyuma yawe hano hari hari inyuma yanjye se habaye iraki nasi imyenda Yes, we none se mana yanjye we We hano munzi wacu hasigaye hari amagina ubwo ntabwo twabimenye Ira ha uweze ntabwo ari ngira ntabwo yibo. Ese twanyuze nta ihari hageze gute? Yes, we nange mbe kuri toilet ira anga. Si bya biro si byanyu mu bapfumu ba. Ni yabege ndi biro si byacu si biro si byacu. None se imyenda iraguruka niba wayishize ahanga. Ese ubu ni yo rukwita ibintu. Nyine nubwo bwa bwabapfumu wanze kubishyura. Wiyanze kubishyura. Wiyanze Jasa ni jasa jamu aku. Nggak boleh. Bukan aku garing gini aku. Saya garing gini aku. Bukan aku.
Burya wowe na soso muba muri muhorana buri kanya muri gupanga ubugome. Urusenda mwavugaga n'urwiki. Urusenda bakuru mwavugaga niye. Ariko none ariko mugabura. Utangiye kunyinjirira wowe nawe umaze kibazo usubize. Urusenda rumara iki? Nakubajije nsubiza. Urusenda barabimbaza. Ngo iki urusenda barabunurya ndagusobanuriye? Niba utaruzi nicyo rumara ubimenye. Supaguru nayo bayishyira ikintu icyo ari cyo cyose barafatanisha. Kandi inkweto zanjye zacitse. None? Ahubwo nayo yagize ngo nawe murayiteka. Arayiteka? Supaguru se barayirya? None se ko mwavuze ngo natebuke ngo gahunda. Ngo gahunda? Nimba se nagira ngo andodere urukweto. None se navuze ko sose ari n'umukorodoniye uri yabishatse. Witonde. Umva rero nkubwire. Ureka kuzura umutwe n'umugara. Witonde. Nimba ushaka ku Niba ushaka amahoro, genda gashe. Apana kwinjira mu bibazo by'umuryango. Kuko wowe ntacyo washobora nta nicyo wakemura. Bitise niba ugishoboye. Mere hamwe nkubwira icyo uzakemura. Mere kuri mama uje uzamubure ugere kuri jyewe. Nutagenda gake. He? Wakwivanga mu bibazo by'umuryango se? Ibi umva umuryango ni nk'umugore n'umugabo ntashobora kwivanga mu bibazo by'umugore n'umugabo uzabishoboye nimba uzi ubwenge genda gake nabonye watangiye kugenda utwinjira none utangiye no kubabwira barasubiza yuko umugabo n'umugore bagirana amabanga bisa urabihigisha ndabiyo none ko urwiyabwira murumuna wawe ariko utabeshye ubunari nagushyira hanze ndakubona niki mvuga se kuvuga ko inzara yanyishe inzara izanye itajya kupfira mu nzu ugiyemo nshaka se ariko ye uzazane supaguru ndade umuntu Sikusetsa. Kuburyo zikuza ubwenge. Ari amagambo yanyu. Ayahe makambo se? Ndaza kuyigaho. Aho gumva nkubwire.
ndaza k u n i b u z u g e j u k a j e u k a b u z u g e n j e reka kwivanga mu byacu na soso kubera ko ubyivanze nabo nakangwa ngo urumugabo wanje nagushakira kando nyita ariko se si bisanzwe none se subaguru no rusenda ntibigiye kugakora reka ndumva wabitinzeho ariko ubu nta munsi mugaburira rusenda muri uru rugo ukangaburira ibiro bitatu ibiro bitatu byashaka bikaba nica umuntu ntari ukwasha abaje n'inyoni ari inyoni konzi kitaru rya umuntu ari ukwasha abaje kandi ninda yuko ingara nibiri 10 wabirya numvise none hakukumba numva wazwa n'umutwaro utikoreye cyakoze nyine kuba bagome ntago umuntu abiri gerageza ugende gaci urebe bikureba ibitakureba ubikama ubika umutwe urebe hasi wumvise ibyacu na soso ntubikureba habe na gato wumvise ndakubwiye ngo nimwakoresheje telefone bise bivuze iki amagambo yose mwavuze ayo bavuze ni amake turi mu Rwanda turi mu iterambere se ibyo ntabwo bindeba nibizazi gutwara ariko wintera ubwoba ahubwo wowe nimufashe ujya kuzanira imyenda yanjye ntaye uzi ukuntu nakuruza manutse nkuruza kabuna ahubwo wabona nibuye rinyishe rinasa nzanira imyenda se ni umuja wawe ko ntabwo uri umuja wanjye umuja wanjye agera hano se ko nyifasheshwa cyangwa nkutera iki none ahangana asore wahura nyinshi nicyo nasore sindakana kawe we ashi nawe mbisa nagushoshe